Abana mada hano hantu ariko ni kure. Yego ko ni kure, hajya twumvikanye angahe? Twumvikanye 1000 ariko ushaka wampa 500 kabisa. 500 se kiki? Ni 500. N'igihumbi ni menshi. Akira. Mada warengeje Odessa. Oya, ahubwo urugendo rwiza. Sawa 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 kabisa. Motari! Bonde. Wanjyanye se? Kujyana he? Mu mujyi. Je nawe dufitanye gahunda. Nusu simbona uri mu kazi wambaye ijire. Ko rubanda mura niyenze. Ngo ndinde? Uri motari. Waso? Iyi moto ntwaye ni yawe? Ni iwanyu se? Nose nakubwiye ko nje kwikopesha. Wagiye wubaha umuntu iyo umuntu atari wawe. Ndishyura bro, ngende bwishyure. None se ibi ni iki? Si amafaranga? Nose ufite amafaranga ntabwo ukora? Nkora iki? Ngwana ni iki? Aha ubundi ndi kukwinginga ukajya gufata wa kigabo. Jya wubaha abantu. Ahubwo mwebwe mujye mumenya akazi kanyu, muwe proud y'akazi kanyu. Ngabyimbara moto yawe. Ukuntu wirata se sha wambaye na boda boda zishaje. Yewe mfite amafaranga ntabwo urongera gukora. Reka reka jamais toravi. Abamotari. Nkora ndwana n'iki se? Mota, azi ko watuma inzoga inkora mwana. Ese ntabwo uri gukora se? Umuntu yaraguze kasike zakagura moto yimuhenza mwarangiza mukamutera y'induru. Ibyo ngibyo. Jya wubaha icyo bita koperative di transport di mapine abiri ferwa kotamu we. Ibyo se bihuriye n'ibyo njya kukubwira? Ntabwo nyene kubimenya. Ndashaka kujyana Nyabugogo twihuse. Mfite gahunda kandi amasaha ari kumfata. Shaka kugenda dore gahunda ku masaha arimo aramfata. Hehe Nyabugogo. Nyabugogo. 500. 500 none hasi. Nawe nagushyizeho mubazi giriti ni 1000 kitarengaho n'igiceri 500. Siko mwibonye di. Nutantwara 1000 bireka. Ahubwo gira vuba vuba. 1000. 1000 Twagiye. Uyu si gicupa tugende. Okay. Uyu mutamu acire bambaye kasike Ntabwo ibintu nabyizi service nazo ntabwo zavamo. None numva ubusabe muranagira. Twagiye. Uyu wistangira se kumpobera. Wewe mbwira niba tugenda cyangwa niba tutagenda. Ebana, kandi twagiye kabisa. Twanihuse. Hajya si 1000 twumvikanye. Nta kibazo. Akazi keza moto. Sasa tonto. Nk'ubu umuntu utari umumotari abaye hatera. Harakabaho ferwa kotamo koperative di casque di peuple di Rwanda pour la mapine abiri. Mutako gufungura byananiye. Sheri nako ko wikwigora. Gati. Cyo disi n'ukuntu uri mwiza shaka. Kasike yawe se yasaga neza? Kasike yanjye irasa fresh kabisa. Okay. None ko ufite n'akanatirere keza mwana. Mota buretse gato. Hari cyane ndakwishyura. Ni 1000 cyonyine kabisa. Urayabuze? Nayabonye. Akira. Oya mukuru ese wanyishe kuri mobile money se? Ngo ni make. Ni 1000 ariko nyishyura kuri mobile money. Kandi nyafite mu ntoki, mwishyure kuri mobile money. Nta kofi mfite nayatwara, wanyishyuye kuri momo. Okay, nari bikanya gutwaze, nzayaguha ubutaha. Okay, basi wanyishyuye kuri mobile money. 0780. Oya, akira, oya, na phone yazimye moto. Cyangwa nawe ufite ubu? Sorry. Ntacyo, niyo wabona n'umwanya waza kuyanyurizaho, nta kibazo, sibyo? Oya. Ase. Ariko se motari, akira amafaranga cyangwa ntabwo yashaka? Ndayashaka pe, ariko atari aya ngaya, ndashaka ayo kuri mobile money. Kuri mobile money nayo ariho. Wowe nuyashyiraho, genda ushyire kuri mobile money uze kuyanyuriza, nta n'irindi. Ariko se motari, ako none. Oya we, naribi wumva kugira ngo wumve ko njye ndi n'umwana mwiza. Ese kuriya nimero yawe ko ndashyira kuri Ehe, ahubwo wamugani ni kare kose se ubundi uzana hano mwiri. Ikibazo ni uko phone yazimye. Upfa kunyishyura, nta kundi. Akira. Sawa. Ntacyo, basi mbwira iyawe wowe. Ejo bundi uzagaruke uparike hano nimugoroba, nzajya. Utuye hano? Iyi ntuye hariya hafi. Sawa chérie, nako sawa kiriya. Yego motari we. Ako se motari. Niyo versement ubu ngubu yabura icyo mbonye cyo ni ako umuntu utari umumotari abaye hatera arakabahoferwa kota moye ye. Yego, ndaje nkugereho abantu. Ntacyo, mbonye umumotari agiye guhita ntwara. Mota, muraho. Wangejeje mu mujyi. Ngo? Ngeze mu mujyi. Arubanda muranasuzugura, ese ntabwo ubona ko ndi busy? Uri busy se ntabwo uri gukora? Ndi gukora. None se tugende. Ntwara gake nyine. Ese ubu natwara moto nshonje? Ese ntabwo waba ubisubitse ukanjyana ukagaruka ukarya? Uri kwihuta cyane. Ndimo ndihuta. Iyo uba wihuta cyane wazindutse rero. Ubu ngubu ukwiriye kugenda kuri gahunda zawe. Ni ukuvuga ngo abagenzi bagendeye kuri gahunda z'abamotari. Uko ukwiriye kugenda. Abari kurya tubategereze mu dutwara. Nta moto nta bagenzi. Oya, hari abagenzi hari na moto, waje ukantwara ukanjyana ku kazi. Wanjyanye gake ariko. Nkeneye amafaranga, nawe ukeneye kugenda. Aho hagati aho ngaho turakeneranye. Niba unkeneye nanjye umva ko ngukeneye. Icara hasi rero ubanze wumve. Ubanza unambwiye ati ahantu ugiye bimeze bite? Ese izo gahunda zirunguka? Ariko moto utabeshye. Usibye ubugoryi musigaye mufite. Kuva ryari umugenzi ategereza umumotari? Mbaye ikigoryi niguriye. Wiyiguriye, ariko nanjye ngomba kujya ku kazi kanjye. Ntabwo ntwara se? Urabura iminota ingahe? Ndashaka tugende nonaha. Wowe uzinduka se, ariko kuri icyo kibazo cyanyu. Ese ikibazo ni ukuzinduka? None se bakubwiye ko iriya moto yanjye ari Rwanda yangiye yihute mwana? Se ba motari basigaye bategeka amasaha yo kujya ku kazi. Niba ari iki gihe ngirayo se? Kabanze nkubwire. Twubane mwana. Moto ni iyanjye. Mu gihe utaragura ikinyabiziga jya utuza abagifite bagutegeke rero. Ha moto, ugira ubwenge. Ubu urantwara ungezeho wanasinze. Icyo nkundira abagenzi rwose. Mwaretse kuba abagenzi nabo musigaye mwagize za maneko. Ese ibyo mvuga sibyo? Watuje nkagutwara ko ngiye nashyizemo ka polisi ubwo ngera aho ngiye amahoro. Okay, ntacyo, gira vuba tugende. Uziko umuhanya nari muharuye. Nuko mana yanjye rero ryacatse motari. Bubiracece cyangwa ibikino no mwuka byana mweko. Ndakundebera ndera ngacatse motari. Oya abamotari muri bamwe. Ndabacatse motari kirangonze. Wagamba wako. Ndakwisha wowe n'ugamba. Reba nk'iki kigori, ariko mana nyagata, nawe ninde uri kunkubita? Reba ku rugonze. Motari wa kigori, ni wowe uri kunkubita hejuru y'amakosa yawe. Ndakubwiza ukuri ko ino Ariko mwitonde, mudapfa ubusa mwa bagabo. Mudapfa ubusa. Reba ku rukingonze. Moto kiri yihutaje neza kiri kubitiragenirwa ku kibuga cy'indege do. Ariko uretse igikabyo cyawe kiriya, iyi moto wigeze ubona iva ahangaha? Nakubwiye ni ngiye turapima, polisi niyo yonyine ibutuvana ahangaha. Kandi mva nkubwire, uraramuka wongeye kumpimira moto nitaye icyo uri cyo, iyi moto ndayishota. Ngaho reba ino mpanuka. Iyi mpanuka niyo ya mbere mu gihugu ibaye ahangaha. Ariko moto, buretse nge ndebe. Nge nzi kubireba neza. Reba rata. Uceceke. Reba. Ayikubise mu mbavu neza, imbavu ziragenda ziravunika. Reba. Ariko imbavu nakubisemo ni izaso ni izanyoko ni izashangazi wote. Imbavu zino moto, ino moto yabaye. Imbavu iyi moto yabaye. Umva mbabwize ukuri. Nge ndabona iyi moto nta kibazo. Icara kuri moto twigendere gamfe. Icara kuri moto niburi kugenda. Ndabona nta kibazo. Tugende ica. Fata kasike ariko. Kutareba se wabuzwa n'iki kuvuga kuri. Fata kasike. Ngenda babwiza ukuri ko do ndarahira imbere y'Imana. Niyo nahinduka ihene aka kanya mukahira utwatsi mukatumereza, ntabwo iyi moto mwayikura aha ngaha. Ariko mata, uyu muntu ngenda ndabona arengana. Bararengana we, utaza kunzenga no kunyurira. Okay, njye mbivuyemo, ngaho mwumvikane, bivuyemo kabisa. Ariko njye nabonaga arengana pe. Umva wanjye pasiteri w'ikikimayi iwabo kitareba cy'ikimotari cyashanga cyagozwe. Urava aha ngaha uko njye unyishyuye kuri Imana. Konterevasiyo ziri kumwe na sa peribe, ziri kumwe n'ubwenge buke, ziri kumwe n'ubushyimbo wariye mu gitondo wanasinze. Urava aha ngaha unyishyuye. Ndakubwiye ngo kibuno cyase urongera gukora kuri ino moto ukambuza kugenda, ndaguhitana. Gahitana se twanya kwa kigoryi, urarigiye kaba kamere. Yabaye nka data. Nkora gahitana nde? Urambaza iki wowe? Gahitana se ndabivuze nyine, uretse urumva mbisuze wowe. Kose mwajye mujyana ikinyabupfura byibuze mota. Mwajye mwiha agaciro koko. Ntabwo iki si ikirwaye cyo. Uri umumotari, uri perezida w'abamotari, wari animateri wabo, urambaza iki? Se wantwaye. Ngutware. Wantwaye ukangiza iremera ko uri kwigendera. Reka mbanze mburane n'iki gipasiteri. Ndakubwiye ngo iki kimotari kirata ko iki kimoto cyawe kirava hano ari uko. Warambaza iki? Motari. Wajya utuza ugacisha make. Ikibazo cyari ni iki ubundi? Ikibazo cyari ni iki? Nsobanurira mbakeme, dore ni abagabo. Ahari abagabo ntihapfa abandi, sibyo? Zino moto uri kubona aha ngaha ziri gukora imibonano mpuzabitsina. Ntabwo nta kidasanzwe ndi kubona hano. Uranazitagonganye. Zigongana hehe ariko iki? Ari amapine urana muri French kiss. Ako mota ntabwo wasinze. Mota ntiwasinze, jya uvugisha ntiwasinze. Bivugaga ibyo bintu. Ngaho. Basike baza mu kazi basinze. Sawa mumbonere. Ariko buriya sikoro imwe nanyweye n'umugati. Ni kuvuga ko muri gutekereza ko nasinze. Icyo mbakundira mutangira kumenyera. Ngaho. Si ngaho. Ngo sikoro. Sikoro ni mu karu, bayita mu karu. Ni amata anywa gase. Cyoco cy'ikimotari. Ndusha umujinya. Uretse mitsingi nako Primus nako Knowless nanyweye mu gitondo nayo. Ubu nabwo yanshizemo. None se iyi moto yawe inashaje, ubona ko ihindutse imbabura ni ikintu kiri aho ngaho utamenya ubwoko, nicyo uvuga ngo bagonze. Ariko motari cy'igicoco gusa. Undushije umujinya. Ubundi nkabo wawushinzwe icyanga. Muhore murebe nta nkubise. Wowe ugira carte jaune. Nta nkwema ijisho. Nta nkwema ijisho. Ubu niba ijisho aha ngaha reka none nkuremo umunwa hano wacucucu. Sinjye muri koma. Oya ntabwo wajya muri koma ndi kureba. Hase moto ko ndeba yenda kwica umuntu uramuzizi. Uziko cyari nkwema urwagashya. Mazutu aha ngaha wowe murabaza icyanga ushinzwe iki? Mazutu. Okay, ni mudutware mutugeze aho tugiye mugaruke muteze amazutu. Nanjye nibyo nababwiraga, mudutware mutugeze ku kazi mugaruke mu Rwanda. Ariko rero wa mugani nawe motari kisha make. Wenda kugira ngo tunabyoroshye twara babiri nanjye ntwara umwe ibibazo tubisubiremo nyuma ariko abagenzi banyu. None si ibyo navugaga se? Ariko se uretse akagabo kakagoryi kagacucu katagira ubwenge, moto zabaye iki koko? Moto gukuba no se ibintu bisanzwe. Iyi mbabura yawe ishaje kubi ni ukuvuga ngo bagonze. Moto yashizemo ibintu byose. N'abantu barakubana haswe. Ariko moto ushobora kubugira amatiku. Oya, wibitinda iki ni ikigogi nakibonye kuvana kare. Wagira ngo ubwonko babukuyemo barinya mu mutwe. Icyo gicucura. Okay. Reka mbanze nkubwire rero. Wowe nta carte jaune ugira, nta mituweli, nta rama, nta na kasike ugira. Ibyo bikora kuri ikigo ryise. Gicoco kibe gusa. Sawa. Urazi? Tware n'imbesire. Umva fata kasike twigendere. Motari ukabyibira. Ibi bintu mwana warabizi. Mugende babatware ba. Mvire inyuma ya moto, mvire inyuma ya moto. Reka mbabwize ukuri. Reka mbacire umugani mu Kinyarwanda. Icyo nababwira cyo nuko ntacyo mumaze. Uduteye umwaka uka dutwara ibintu byihorera. Imbwa y'umumotari sa. Fata moto tugende. Wowe ntabwo ngutwara. Ubireke. Imbwa y'umumotari sa. Tekereza ko moto zabuze muri uyu mujyi wa Kigali. Ariko se cyane kuri moto uracyamara cyane. Ntabwo kari buntware, egera imbere sha tugende. Jya twigendere sha.